Muragisi. Yego mwira wanjye. Amakuru? Nimeze neza. Biragenda? Biragenda Uyu cyane. munsi wiriwe ute? Ndashima Yesu wandindiye ubugingo wawe. Uyu munsi? Ehe. Kenya byiriwe bite? Kenya, iyo bavuze Kenya ni ubugingo bwanjye. Je ku bwanjye niriwe neza. Sinzi Private yawe, wiriwe neza? Niriwe neza cyane. Asante. Natwe twaje Asante cyane. kuri ya channel yanyu ya Hindukira TV. Muhindukire. Dutahe. Dutahe. Kandi byaba byiza ano matora nta kazo dusange hano. Tuzaba twarasubiye Iwacu, iwacu. muri gakondo. Mwese murabyumva, mukomeze mwitegure kuko ayo matora ya 2027 natwe tuzoba twaba twasubiye mu rugo muri gakondo. Karibu. Karibu cyane wa. Bimeze bite muri ino mihanda? Muri iyi mihanda si byiza kubera ko nari ndimo ndeba ku ma réseaux sociaux, ndeba hari ibintu kandi. Wa mwanda wagarutse se? Tubyite bacafuje amabarabara. Tuzane wa mukubuzo wacu se? Uriya. N'igikoropo. Kabisa uriya ugomba kuhaba. Wowe uragute. Ehe, none bimeze bite hano hanze? Tware tuvuge kuri aba mwana n'uyu mugore basebanyije. Ehe, ni ibintu biteye isoni. Ibintu biteye isoni k'umugore w'umubyeyi, nanone ni ibintu biteye isoni nk'umusore uri kubyiruka. Ehe. Ni ayahe se yabivuzwe? Njye sinza mvuga ibipfuye wa. Bwiza ngo Byagenze gute? bisubiremo. Byagenze gute? Bivugwa ko bari inshuti, baramenye. Nyuma ya Ntabari kamera bari inshuti. Bari inshuti, bagera aho barashwana kandi birababaje. Wabamenye muri bimwe batumye bashwana se? Ntabimenya ariko si byo twakagombye Oya, kuvugaho. wogerageza kubwira abantu kubera koko n'abandi babifite inyuma ntibakazagwe muri uwo mutego. Ahubwo twabagira inama gusa. Ngo ngatangira. Noneho hari icyo bita kumenyana ariko titumenyerane. Iyo baramenyanye baramenyerana biruhe, bamenya buri wese amenya private life yiwe, ku buryo kuri iyi iyo umuntu atakigira ibanga aba yapfuye. Nibyo byashikiye kuri abo Nibyo. bavandimwe. Byabaye kandi ntibyakagombye, babikoze aho bidakenewe, ntabwo byari kuja ku ma réseaux sociaux. Bari kubikemura bonyine. Wowe message wobaheza? Message nobaheza, batugaragarije icyo bita capacité intellectuelle. Kandi ari byo ejo bundi twaza twiyama kuri Nibyo. ino. Twarimo twiyama kubera ko ibi bintu uri kwica wewe ejo hazaza. Wowe ubibona? Harimo njyewe wabibonye neza nitegereje, harimo discipline nkeya, harimo kwiyubaha guke, harimo discipline nke. N'amagambo bavuga yonyine ntabwo ari N'amagambo avuga ntabwo ari uy'umwana w'umunyamurenge. Ari umwana w'umunyamurenge kandi ndetse wavukiye kuri gakondo. Cyane. Wagezwe muri Sunday school. Cyane. None si bo babiterwa n'iki kandi nabo bavuga ko ari abanyamurenge? Ni uguta umuco awa bigende bite? Ya, ni uguta umuco. Bazavuga ngo umwana abakuru bazavuga neza ngo umwana utaratemye uko se yatemye ngo aza yitema amano. Aba bana ni nk'aho batumvisha impanuro. Impanuro. Bakomeze baza kuri Hindukira TV, bakomeze bumve. Bahindukire. Bahinduke. Gusebanya si we muti, kubera ko abanyamurenge twese turavukana. Tureba umuntu ukunda, uza ureba, urabona iyo ukoshe, uza ureba amaso yawe azarenguka akareba imbere y'amakosa. Ehe, uko bivugwa ko uyu mwana w'umukobwa ashatswe. None se ni gute bashobora kuvuga kuko bari mu rukundo n'uyu mwana w'umuhungu? Kandi uriya ari mu divorce. Oh, njaye makuru ntayo narizi. Bimeze bite se? Ni umu divorcé. Tuja amakuru deep. None se nkeka yo ba sugar mummy kariya ni akantu, sinzi uko bajya mu rugo. Cyangwa gusa yari imikoranire ya hato na hato kubera kuri no social media. Bwari ubufatanye. No twizera ayahe makuru? Aya makuru se basohoye yo bari ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri? Kubera ko nibo bayafiteho ukuri, kandi ni nabo bayatangaje, nubwo gusa bayakoze aho bidakenewe. Aya makuru ntabwo yari ayo kuza ku ma réseaux sociaux. Ko nagerageje guhamagara muri bamwe tuzafata telefone yanjye kubitewe kuko nari nshaka kumenya amakuru neza, babaze impamvu yabiteye kugira ngo bakomeze bacafuze ino mihanda, kandi akaba atari n'umuco wacu wa kinyamurenge wo gukomeza gusebanya. Baza bavuga kuriya, Mm. no, aho kuba umukirisitu utagira ubufura, ahubwo uzoba imfura idafite ubukirisitu, bizogufasha. Bizamufasha. Kuko imfura igira icyo bita indangagaciro. Buri muntu wese agira indangagaciro ze z'ubugingo bwe. Uyu mwana watangaje aya magambo, wamubwira iki? Umwana namubwira ibintu bitatu bigenda tibigaruke. Hari amagambo yarenze ururimi, hari umwanya, hari n'igihe. Umunyabwenge aza amenya ibyo avuga mu gihe. Ubwo twitonde se, ukuri ku iminsi izagenda duheza ukuri cyangwa? Twita icyiza ni uko twazabahamagara bombi tugakorana interview, tukamenya icyabibateye. Cyabibateye. Wowe hagati aho ubona turetse n'iyo nkuru, iwacu ruguru bimeze bite? Iwacu ntihameze neza. Iyo tuvuga ngo umunyu warapanze, nta munyu uza upanda igihugu gifite amahoro. Umunyu uza upanda ko igihugu kiri mu ntambara kandi kibuze aho gihahira. Gishishwa. Nabonye iriya myigaragambyo yabaye twakoze, twabonye yarazamuye umusanzu ukomeye. Wabwire ki abayobozi bari babiteguye ku buryo bodutegurira n'ibindi, tugakomeza twamamaza, kwamagana bino bintu bigenda bitubaho? Reka mbabwire iki kintu: bazavuga ngo intambara izitegurwa n'abanyabwenge ikagwanwa n'abaswa, mu bikorwa umuswa yapfa. Bamwe bakibesha ko apfiriye igihugu kandi apfiriye inzozi z'umunyabwenge. Kongo ni igihugu kigaburiye amahanga ariko kitagaburiye Abakongomani. Noneho mbabwire ibi, amahanga arabizi, ariko kubera ko akura inyungu iwacu ntabyitaho. Kongo irabagaburiye. None wowe utangiye message kugira ngo dusubira kandi tugakomeza gahunda yo gukomeza dutaka, twamagana. Abanyamurenge dukeneye ubumwe n'urukundo, kubera ko nibyo bizadukura muri ibi bihe. Abantu bishwe cyane ni Abayahudi. Kuvuga ngo umunsi umwe mubuze miliyoni 6 ni ibintu bikomeye. Bari benshi, ariko bitewe n'Abanyamurenge bunini uko tungana. Bari benshi. Bo bari benshi. Bari benshi. Kuvuga ngo umunsi umwe mubuze miliyoni 6 z'abantu ni ibyago bikomeye, ariko igituma bakomeye ubu nyine ni uko bahuje ubumwe n'imbaraga. Ubumwe ni ugushobora, ubumwe ni urukundo. Ahantu hari ubumwe ntacyonanira abana Ushaka kuvuga b'Abanyamurenge. ngo n'akagara bagaruke twihuse. Okay, urabona abaopoza babaho, ariko ubu opoza nk'iyo babukora bari gutata igihugu. Babikoze amafuti, batatu ubwoko aho gutata igihugu. Nibo batatse ubwoko, ntibagaka igihugu. Uri kubona kuriya Nehemiya ariyo ko inkike zabo zaba zigiye kuba amatongo. Senebarati, Tobiya na Gashemu, si uko batavukaga i Yerusalemu, kandi si ukuvuga ngo akagara ibyo kokora kose tikazotuma Imana yibagirwa abana b'Abanyamurenge. Pi. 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 Wewe niba kuvuga ngo ngiye ngo ndi Umunyamerika, kuba ufite double nationalité, nta bwenge wakoresheje, ni igifomu mu nkambi. Iyo ni plan y'abanyabwenge kugira ngo uhunge iwanyu. Ubona faveur gusuragira. Ubona faveur uje iw'abandi, uti iwanyu ha agaciro, uje iw'abandi hagutesheje agaciro. Nkubwire ziriya nkubona uzi ugira ngo Abafurero bariho ziriya gasozi barazimara ze zigenda zikabagirwa imahanga, ngo ngiye ngo nkora mu nyama n'iryari wari wabona ifamu y'umuzungu? Ko byaba bivugwa ngo hano Nairobi hari akandi kagara kahari gashasha, bimeze bite? Yeah, my brother, I don't care. Ibyo sinabyitaho kubera ko nzita ku mwana w'Umunyamurenge. Ibi byabaye ndi umuntu mukuru. Kagara kaje kamaze imyaka ingahe kaje? Tatwo. Pi pi, njye N'imbaraga zabo sindanaryama. zarashize. Sindanaryama na karoti kubera ko ni ibiremwa by'Uwiteka. Kandi ni n'abavandimwe. Ni n'abavandimwe. Akagara karimo imirara yose y'Abanyamurenge. Kandi bakuru bacu. Bakuru bacu. Ba Muyomba. Ba Muyomba, ba Papa Mdogo, Ba Kazini. Bose. None wowe babwira iki? Icyo nababwira rero, Imana iyo igutije, iyo igukomeje iza ishaka ngo ukomeze abadakomeye kugira ngo uzobeho mu gihe utazoba kitakiriho. None message? Message, icyo mbabwira, umugambanyi mu bindi bisanzwe muri politike, umuntu iyo agambaniye ubwoko basamwica, nta kindi, nta deuxième chance. Ni sasa gusa. Uzi kuva reka nkubaze, uzi kumva ngo iyo umwana akagara agapfuye, umwe muri bo ntabwo bamuhamba nk'Umunyamerika, bamuhamba nk'Umukongomani. Kandi w'Umunyamurenge. Nk'Umunyamurenge. Ntabwo bamuhamba nk'umushi. Ndababwira ngo bazagende iriya mubarega agende Kandi wenyine. bariya banga nibo banatanga contribution kugira ngo Aba bavugira ngo igihugu bazagende barebe ko aba bene wacu batabamumwita, ko baza bavugira iriya ntibabasange nimba Bajeje. nimba bafitanye Basange igihugu nimba bavuga bafitanye ngo ubusabane, ko batagenda ngo umugabo w'umunyabwenge aza kontorera amagambo avuga. Mu bihe bikomeye umunyabwenge aza aceceka. Message ya nyuma wobagenera? Message ya nyuma tugenda. Dore buranije. Message ya nyuma ni uko nababwira ngo bagaruke, turacyabakunda, imitima ibakunda, turacyahari. Ibyo bakoze ntibiruta imbabazi. Ntakiruta imbabazi, kubera ko ngo amaraso araremera kuruta amazi. Cyawe cyawe ntakagaruka, muhindukire TV.